Alliah Cool uyu nguyu ndumwe mu bakinyi ba filime dufite mu Rwanda bamaze kugira icyo bageraho duri kwa nawe bwa koze filime zandukanye we kugitsitse ari bwo bakabagiye kugaragara muri filime y'umwe mu bagabo hari muri Nigeria witwa Richard Ayodeji Makun bamuzi nka nawe yise UY hari yo Aurora zabaye mu miso akanga ukoze ubukwe officially officially so akabirira bamwihaye bamwihaye cyose bamuziza ngo harya ngo uyu bazamusezera bwa kangahe yera yari yakoresheje bridal shower ati uyu nguyu azayikorera ati harya umuntu yemerewe kuzikorerwa inshuro zinga inshuro zose ashaka na mpaka icya mbere harya ni bijou yambitswe imete inshuro zinga Yaje gushaka rabyaro bameze neza. Bajye bakurikiza imyidagaduro nibakanye yari yatashye n'ubukwe bwe. Niwe wari wamutanze nka musaza ubuse Jennifer Lopez amaze imyaka ingana na Ben Affleck ari hasi hejuru bibarango se 2023 2024 bibarango urashaka undi akagaruka Yakira kwikimida gado n'ibisanzwe buzima ni ibintu bisanzwe. Kandi komoje kuri arya kuri ngo yugaragara muri filime y'uyu mugabo muri Nigeria yitwa Richard Ayodeji. Ni filime yibise The Waiter niza soka misiri imbere dore ko azanye mu bakinyi b'iyi filime nka Isimbi Alliance ni filime zabi no ku rubuga rwa Netflix. Arya uwo no mu Nigeria. Eh no mu Nigeria. Ana maze ni gihari gukina filime muri Nigeria. Netflix ikaba rumwe mu rubuga rugezweho cyane filime zawo shaka kuzira ufite abonoma. Ndekiza kaza abantu mu banyarwanda bakibageze kuri Netflix. Okay. Hanyuma nyuma ya gatwa uyu mugabo nyuma ya gatwa harimo n'abantu harimo n'abandi bari nawe muri ya indi ya Bahati yari ya Tishon munyarwanda dufite hora no dize nayo tubushire muri abo ngabo shuti gatwariho yagezeho muri sari ya kuru kabiri muri sect education shuti gatwa sije koza bari no muri doctor who noneho melody muri ya tv show ya Batiz Empire ubwo nari ya kuru muri filime ya Nigeria tushake naba ariko turanashaka naho naba ya ndumuhire ni benshi ni benshi turashaka naba Hollywood nyuma ya Netflix bagerageje bagiye no kuri Hollywood uritwa ariye ni muhiri yageze muri iriya filime yitwa filime ndayibagiwe ariko umwe wamamaza gutinganya ninde wa hano mu Rwanda uvuga cuti ka twese oya kandi munyarwanda kazi bari bagiye ngo gukira iriya filime se yari imeze ukuntu marayika se marayika Malika nawe kuna ila filimi ya chenye mwono tu dami dini zendumva nawe ya jie kuli Netflix Haima uyu mugabo ugiye kugaragara muri cyangwa se ugiye gushyira Alliah Cool muri iyi filime n'umwe bagabo bafite izina rikomeye cyane muri Nigeria abazwi nk'umukomedian cyangwa se niko agavuga ko ari umusandara comedian hanyuma n'umwe bagabo bafite agahigo muri Guinness Record dore ko nyuma yuko filime ebyiri yarimo yitwa 30 Days in Atlanta ndetse n'iyitwa Trip to Jamaica ni filime zashoyemo amafaranga menshi kurusha izindi muri Nigeria mu mwaka w'2017 ako n'agahigo afite muri Netflix umva ko n'umwe mugabo bagabo batoroshye cyane kuri uru rubuga